Hano hantu uretse kuba hinjiza amafaranga kandi ari amazu menshi ari mu kibanza kinini nkuko mureba ya toiture cachée, ndetse n'izi annexe zo ku ruhande zose zubatswe neza, zifite amakaro mu nzu ndetse na languette hejuru. Zishobora kwinjiza arenga 700,000 bya buri kwezi, ndetse ziri mu kibanza gifite ubuso burenga 550. Rero uyibike, kora screenshot y'iyo nimero ubona muri screen yawe, uyibike, maze hano hantu tuba kuhagurisha ku mafaranga meza, ni 120,000,000 ziganirwaho bitewe n'ukuntu waje. Twandikire cyangwa se uduhamagare kuri izo nimero uri kubona muri screen yawe, ndetse wanadusura ku mbuga zose dukoresha, haba TikTok, haba Instagram, haba YouTube, mbese social media zose ni Gisenyi Komisiyoneri. Ibihe byiza, turabakunda cyane.